kuri Leo umukinnyi navuga wabaye mwiza cyane tuyigiyeho tubanze tugaruke kuri Rayon Sports mu buryo bw'imikinire navuga ko Ojana ntago yarahari muri match cyane ariko Luvumbu yagize match tarimo Luvumbu yajya agerageza amashot ya kure Luvumbu afite ibintu akora muhire yasane n'abivuze afunga umupira ntibimusaba umwanya munini gushotango itakuma ibintu byinshi arefunga gahita shot yihuta cyane mu buryo bwihuse nyine utamenya n'uburyo bije pafunga nizamu umuriro abikora vuba biramwihutira ntibimutindira n'ibintu akora neza cyane so Luvumbu yagize match ko yagerageje amashot nubwo yajyaga hejuru andi bakayabroka ariko hari utundi tuntu mu mukino buriya twingenzi tugenda tuba Luvumbu yakoresheje nko kufra ashobaga no kuvamo karito ruje umutoza wa Rayon yabivuze kuko yari mu defenseur wa nyuma ntago yari penalty oya yari kufra baro ya nyuma ko ntago Luvumbu yari yageze muri penalty ariko kuko yari mu defenseur wa nyuma yashobaga no kumuha karito ruje ariko umusifuzi yabyoroheje nabwo yanagize match nziza buduru vraiment biterwa na decision ye yahisemo kumuha umuhondo ariko ntago byari ibintu bya hatari nyine n'amacano yari iri kugana we maybe yavuze ari kan equilibre match si match angire nta muntu nyitwayemo bintu runaka ko mu basifuzi biga amategeko 17 ariko bagasigara ndirindira umwe FIFA ibashishikariza kugira common sense gukoresha inyurabwenge kuki ntanga umutuku kuri uyu munota match iri kurangira ni kufra swate ya nyuma umukinnyi muhe carton rouge direct asime match 3 nibyo ikosa ari koze agahitamo kuminimiza amakosa akamaha carton jaune Nubwenge ukareba ukabalansa swate wenda hari karita naba nari kuba nahayereyo y'umuhondo nayihoreye nahari kamba umuhondo ndeka kwa mutu kubalansa ni common sense niyo nyurabwenge kubara nyine ikintu umva wakora nk'icyemezo ukagifata umukinnyi wa kabiri kuri Rayon wagize match nziza ni rwatubyaye navuga ko ahubwo yanarushije rwose Luvumbu Impamvu rwatubyaye n'umukinnyi twese twari tuzi ko aremereye cyane. Ari ku match baro zose hafi za mbere. Yanagize match kurenza ya mitima. Ni rwatubyaye wazikupaga. Rwatubyaye kwa imipira myinshi cyane kuko ari minota ya peri hagati y'umunota 15 na 35. Yari yabaye umuriro mu gice cy'ambere. Yihuta buri kanyiri imbere y'izamu. Ariko ukabona nindu ko yo baro ni rwatubyaye. Nindu kiri yarinze ni rwatubyaye. Mu mutima wa defense nindu uri kumwe na Mbaoma mukoye umupira ni rwatubyaye. Nindu wagiye ku defender barafinda ni rwatubyaye. Nindu ko yo umupira kandi na baro yafataga zose kazitanga neza cyane. Rwatubyaye navuga yuko kuri Rayon na manka 9 ku 10. Luvumbu na manka 8 ku 10. Nibo navuga bagize match zidasanzwe Ojera required. Ojera umukinnyi wo muri espace akunda nyine ko ikipe yirekura abafungure aperi nizamuka yasize za mpande zayo zisa niziranga 2023 bamujugunyire muri vide aguruke yiruke ibyo rero aperi nigeze ibimuha kuko naye babwiye buryo ya making agashura ko abakinnyi 2023 bafite 7/11 bari kugaruka kubafasha byatumaga rero asa n'umuntu mu byukuri uri izore yasaga naho ari wenyine uburyo bw'imikino ntibwamukundiye umuzamu Tamale yavunitse akiri kare ariko yagumye mu izamu match yose Tamale hari imipira kwa imibiri remereye hari umupira wa Bakaya muteye mu gice cya kabiri Bakaya yinjiye muri box areba Mbaoma aramushuka akagiye gupasa ariko ahita mushota mu yindi nguni umuzamu akura mujya muri kona hari n'undi mupira kwa mu gice cya mbere nabwo ishoti ryaraboneka riremereye yakubise umupira urazamuka peri subizamo ishoti rya Bakaba riburoka navuga ko Tamale yagize match nziza cyane umuzamu akipinze clean sheet wa mugani ni giza cyane gusa Tamale harakantu naje kumenya umutozo wa Rayon ntakunda ko amupasa imipira ku kirenge si mwiza kugukinisha amaguru so mitima yagiye ashaka kumupasa iyo mipira hari ukuntu bagwa umupira mu defense none ukabona ikipe adversaire kugarije icyemezo rero afataga no gusubiza bari nyuma cyane Jana tumye umutozo wa Rayon abanza kwiyama mitima ahagurutsanye na Imana avuga ati nukomeza nashyiramo ngenda Imana murabizi ko umukinnyi wundi wa Rayon Sport wavuye muri Kiyovu Aimable yavunitse ino ntago yarahari kubera ko yakoze amakuse kazagisubiza imipira inyuma kandi Tamale si mwiza ku kirenge ariko aho yabirekeye noneho bakazajya bamuha imipira akayidegaja gusa ariyo kudegaja atari ya mipira yo gukinana nawe yatangiye gufata neza cyane navuga ko Rayon njya kugira igitekerezo cyanyuma cyo kuzanamo Haji kinabafashije kuko Haji aho aziyemo
muba winga yahaye Rayon Sport option nyinshi muri wing yaba we yaba Ojera yaba Luvumbu na Bare warurimo byari bigiye gutuma basana wa domina apere yaritangiye wenda no kunanirwa yari simbujemo abadefenseri akirwo bakirimo gushyuhira mu kibuga kaba binjeme so bahise bayifatirana nako kano ka sabu nyinshi maze gukora noneho approach yatangiranye umukino iyihinduye donc apere yagize igisimbuza abakinnyi apamazamo nyamugaba yari yajemo binjema jamo baramaze kwa nk'abakinnyi bane cyangwa batatu batatangiye match noneho uburyo bw'imikino umutoza atangiranye muri match busa n'ubwahindutse basa n'abari kwiga uburyo bakina icyo yakoze rero nawe sizana muhaje atangira kudomina surtout commande za AP kuko apamu umva impamvu yabitekereje apamu ntago ameze nka barafinda barafinda ari utagasubira inyuma gufasha bya bintu navuze byo gufunga impande or niba apamu ari ujemo adasubira inyuma cyane byatumye yitazana muhaje kuko yabonaga ku ruhande rwa APR siruturwa omborenga rw'iburyo yarwatakiraho kuko yari yaje mu apamu aramuzana afite na Ojera Luvumbu araho byasaga naho byafashe Rayon Sport mu minota yanyu yabaye ni ya Rayon Sport kurusha ya APR birangira n'umundi ariko APR ikomeje kuzibira yaboneka mu buryo bw'igitego reka nkubwire rero yuko wagana Manifa Printing House and Printing House ya mbere mu Rwanda ku bantu bifuza gukoresha ibijyanye na printing mu buryo bwose kwandika ku myenda gukoresha ibyapa binini n'ibitoya ibyaka n'ibitaka abantu mukeneye ama bana ama stickers abantu mukeneye gukoresha mukeneye gukoresha ibitabo byiza abantu mukeneye ibihembo nk'ama awards ibyo byose bikorerwa muri Printing House gana Manifa bakore hano rero munsi y'umurenge wa Nyarugenge hamagara 0788 31 51 0711 ugane Manifa a Printing House reka soreze rero kuri Shaibub umutoza wa Peri yamugarutseho yavuze ko Shaibub yari yaragize imvune ari kamaze cyumweru cyose ari kwiruka abityo ko ngo yanagabanyije ibiro cyane ngo yararushye kubera imbaraga yakoreshaga nyina ari kwiruka nk'umuntu waruvuye mu mvune nubwo amwe avuga yuko ngo bageranye ibazo muri mu misiri batsindwa na piramide wenda akabasa n'uwari waramushyize mu bihano atari kumukoresha nyuma rero uyu musore akabamaze icyumweru akora cyane ngo yararushye ahitamo kumwihorera kuri iyi match undi mukinnyi kuri Rayon Sport navuga ngo utakoreshejwe cyane wenda abantu batikirazaga ko yashoboraga kubona iminota ni Youssef Youssef nawe ntakiboneka kubera iki mu banyamahanga batandatu bakina usanga Youssef atibona muri abo bakina urumva rayo ifite umuzamu Tamari wagiye mu izamu uwo ni umunyamahanga muri defense yabo haba ari abanyarwanda gusa hagati ibifitemo Luvumbu ibifitemo Majari abo ni abanyamahanga ibifite Senu ubwo ni wongera Tamari babaye bane hanyuma ifite Ojera babaye batanu babanyamahanga ifite na Bare kuri bench babaye batandatu nawe urumva ko niba ari batandatu bemeye kujya kuri Fedo match muri 18 umwanya wa Youssef uburiramo donc ari Tamale hakaba Luvumbu hakaba Musa Majariwa hakaba Ojera hakaba Charles Bare hakaba ndetse na Musa Isenu Simba utayizamo biragoye rero ko yasigara abona umwanya ahantu mbona bishoboka ni gihe iyaba Esenu cyangwa Bale umwe arushundi cyane none bakafite umwataka w'umusimbura w'umunyarwanda mwiza none umunyamahanga umwe mu bataka akamukuramo akazajya abanza mu umwe ariko ari usimbuzemo umunyarwanda aho maybe yazana Youssef nabwo kuri bench kuko Youssef aho bimugoreye naho muherekeve noneho yaziye yaba kumukinisha 10 ntago bikunda yaba ari kumujyana ku ruhande biragoye birasa naho rero Youssef bizamugora rwose muri uyu mwaka we na mugadamu yarari hano muri stade gusanti bigeze bajya mu kibuga n'abakinnyi ubona rero yazanye itekereza ko izajya mu matsinda ikazajya bakoresha kuko amatsinda yo mukoresha abakinnyi bose mushaka ariko biragaragara yuko mu byukuri sezo zabo zizagorana gusa turacyari mu mikino 10 ya mbere mu gihe haba imvune mu gihe haba swate kugurisha abakinnyi Rayon Sport abakinnyi bawe bamwe mu kwambera ashobora kugurishwa who knows ashobora guhindura agatangira kubakoresha
ikindi wenda navuga kuri aba bakinyo abanyamahanga ba Rayon Sport batari gukoreshwa muri iki gihe ni kijyanye nabo ubwabo no guha umutoza impamvu zo gukina iyo umukinyo ubonye yabaye mwiza gaceca kukabyoroka byakira arakucaza burundu nyine reka nsoze rero mbabwira yuko turi kumwe na Fortebet Fortebet rero akaba ari company nziza ya mbere ya betting hano mu Rwanda abashaka guterekaho muterekeho kabisa itike ya mbere ni 200 kuzamura abantu bari kurya amafaranga ama miliyoni 80 ama miliyoni 40 abantu amazigiye barya amafaranga muri kijya makipe ari gutsinda nawe hamwe na Fortebet waterekaho nihanganisha cyane kimenye Ive ugize ikibazo kimune ikomeye musanze yakinaga ni equipe ya Kiyovu akaba rero yagonganye sorry ikipe AS Kigali yavuye muri Kiyovu musanze yakinaga na AS Kigali rakoze cyane cameraman AS Kigali rero bacometse umupira nkuko babitubwiye Peter Agbrevor aza kugongana na Kimenyi avunika irigufuka rirerire riva mu ivi rimanuka rigera ku kirenge baryita tibia bavuga yuko ngo ryavunitse kabisa ku buryo sezo ishobora kurangira bifata amezi 6 kurivura bigasaba nandi mezi 3 yo gutangira kwiruka gahoro gahoro kugira ngo utangire rigende rinegerana rifatane uzongera ukine bifata nk'amezi 9 kugira ngo umukinyi akine niba turi mu kwezi kwa 11 bizarangira mu kwa 6 sezo urumva ko nubundi amezi 9 arahuriramo tukamutegereza sezita kwihangana cyane kuri we n'umuryango we ni ku mupira umera namwe ubwo mwihanganire Rayon Sport yanganje na Apr busa kusa mwese ntimwaryohewe